turabasuje inshuti bakunzi bacu, turabafuriza amahoro y'Imana wo muri hirya no hino. Vision TV mumaze kutumenyera mu biganiro bitandukanye, ibiganiro by'iyobokamana, mu ivugabutumwa ndetse no mu buvugizi. Muri kumwe na Nkuru za Theogene, kuri kamera muri kumwe na Kayishema Ismail. Urugo turimo ni urugo tugarutsemo, ni urugo rw'umumama twari twakore ubuvugizi kubw'ibihe yari arimo, ndetse kubw'umwana afite ufite ubumuga. Ndagira ngo rero twongere tuganire nawe, kandi by'ukuri navuga ko hari n'ijambo tumuzaniye wenda tuza kumubwira. Reka ayongere yibwira abantu, twongere tuganire nawe, bongere bamumenye. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana n'abane namwe. Nitwa Mpariyimana Josephine, ariko ku izina ry'ababyeyi nitwa Mama Sandrine. Imana niduhane umugisha. Mama Sandrine, amakuru meza ute? Amakuru ni meza, turashima Imana. Hari ubwo duheruka hano, abantu bakurikiranye video ya mbere ntabwo byari byoroshye. Uyu munsi bimeze bite? Uyu munsi nyine turaho, turashima Imana. Hari abagiye baduhamagara bakatwihanganisha, hari n'abakoze mu butunzi Imana yabahaye baradufasha. Imana ibahe umugisha. Mama Sandrine, mu buhamya waduhaye ndetse mu kiganiro waduhaye byagaragaraga ko wahuye n'ibigeragezo byinshi. Ni nk'ibihe bigeragezo byagiye bikukomerera cyane muri biriya bihe wajya utambukamo, kuko dufitanye nawe ubuhamya waduhaye bw'ukuntu umugabo yagutanye abana, agutana inda utwite, ufite n'abandi bana bato b'inkurikirane, agusezeraho uragenda nta kazi nta mibereho muri ubwo buzima. Ibigeragezo byakuzahaje n'ibihe? Ibigeragezo byanzahaje nyine, nagiye nkunda kubona amafaranga yo kwishyura inzu, nyine nkahangayika na minerivare ku ishuri y'abana ikabura, akaba n'igihe ibyo kurya na byo bibura. Nyine ibyo niyo byagiye bingora, no kuba njyenyine nyine kuri wenyine ufite n'abana, ufite n'umwana ufite ubumuga ugira ibyangombwa akenera, hakaba igihe bibura, nyine ibyo byagiye bingora. Ariko muri byose Imana yagiye ibana natwe. Ariko se uyu mwana pamperisize umukorera ute isuku? Si pamperisi bisaba, bigenda bite? Mukarabya nyine tukamwambika pampegisi nyine kuva avutse, barenze agira imyaka 8 nyine acyambara pampegisi. Ariko se Mama Sandrine, mu buzima warubayemo izo pampegisi uzikora? Pampegisi nyine ubwo niyo nakoraga icyo kiraka cyo kumesa, niyo nakoreraga 1000, nemeraga nkakuraho 200 nkamugurira pampegisi. Aha Mama Sandrine, ndagira wenda nkubaza ikibazo abantu benshi bafitiye amatsiko. Nko muri kiriya gihe utari kumwe n'umugabo ariko uri mu bukene, turakubona uri umumama utagayitse, ikigeragezo cy'abagabo wakitwayemo gute? Ikigeragezo cy'abagabo nakitwayemo ntabwo nababuze, nyine n'abambwira ko bamfasha, ariko kubera ndi umukristo usenga narabwiraga ngo umugabo wanjye ni Kristo kandi ntabwo namuca inyuma. Ubwo buryo nyine nagiye nihangana nkasenga, kandi Imana ikaza ikabana nanjye. Nta bagabo nigeze ninjiza rwose, naragumye ndasenga nizera Uwiteka. Harabaje? Baraje. Bo hari abantu buriya kugira ngo umuntu umugirire icyizere biterwa n'ibyo aba yagukoreye cyangwa n'uburyo wamubonye. Kugira unambe kuri Yesu ku buryo utamuhemukiye, ukumva ko abo bagabo bazanye amafaranga baje kugira icyo bagukorera, kugira utabinjiza washingiraga kuki wumvaga unambye kuri Kristo, kandi mu bigaragara ubona asa nkaho yari yaragutereranye? Ntabwo Kristo yantereranye, kubera ko ijambo ryayo nasomye muri Matayo 7:24, haravuga ngo nuko umuntu wese wumva amagambo yanjye akayakomeza ngo azaba ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare, ngo imvura iragwa imipfu igatemba umuyaga ugahora ukaza ukakubita kuri ya nzu, ngo ariko iyo nzu kuko ishinzwe ku rutare ntigwa,
ariko umuntu yumva ntayakomeze ngo abameze nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi, iyo imvura igwiye n'imiviga atemba n'umuyaga ugahuha bikaza kwikubita kuri iyo nzu, ngo iyo nzu ihita igwa, ngo kandi kugwa kwayo kuba kunini cyane. Ni ukuvuga ngo rero imvura bibiliya yashatse kuvuga ni nk'ibigeragezo biba byaje bikaza ku muntu w'umukristo, ariko iyo wamenye Kristo urihangana ukavuga ati nubwo ibi bigeragezo mpuye nabyo Imana yenda irimo irampima ibasha kuzabinkuramo. Nayo ubu yaragerageje agera havuga ngo nashatse Imana iburyo ndayibura, ngo n'ibumoso ndayibura, ngo imbere nayibuze, ngo n'inyuma nayibuze, ariko arajije avuga ijambo rikomeye ngo ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzava mu mwese nk'izahabu. Bishatse kuvuga ngo nanjye rero kuba narahuye n'ibigeragezo bimeze gutya si uko ari icyaha nakoze cyangwa si n'uko Imana inyanga. Imana irankunda cyane, Imana igerageza umuntu ikunda. Niyo mpamvu rero Imana yabikoze, kandi nanjye Yesu mugumaho ntabwo nari kumuvanga kuko ikigeragezo kimbayeho. Oya, mu byiza mu bibi tugomba gushima Imana kuko Imana ijya yemera ko ibintu byose bitugeraho, kandi na Bibiliya yaravuze ngo hirwa umuntu wihanganira ibintu bimugerageza kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo. Utatwiyemeyeho tubwira igihe wumvishije unaniwe ukumva rwose none intege zibaye nkeya mu rugendo wari umazemo iminsi ugenda. Intege nkeya aho nananirirwaga narananirwaga nkavuga nti ariko se Mana ko wavuganye nanjye, nabona nyine amafaranga yo kwishyura inzu yabuze, nabona nk'uko abana batacyuye birote, nkumva ndananiwe mu mutima, ariko nkahita nigarura nkongera nkasenga nkavuga ngo reka ngume nihangane nkabyereka Imana nkavuga ngo Mana abana niwe wabampaye, niwe uzi ukuntu tugomba kubaho, nkavuga ngo Mana njya mpangayika kubera abana banjye, ntariko nawe waraturemye kandi ndi umwana wawe, ubwo nyine nawe ugira icyo ukora ku bwanjye. Nkaguma nkihangana nyine nkakomeza urugendo. Imana ishimwe cyane wahagaze ku ijambo Imana avuganye nawe maze yamuyagije ntiyagira icyo igutwara. Reka tugaruke kuri uyu mwana ufite ufite ubumuga. Uyu mwana biragaragara ko afite imyaka 8 arakuze, nabonye hari barumuna be afite bigaragara bo bamaze hari kugera no mu ishuri. Afite musaza we umukurikira ko ntabwo aratangira. Afite 7. Ubundi uretse kuvuga ngo barakubwiye ngo ntacyo bamukorera, hari abaganga b'inzobere wahuye nabo ku buryo bamenye ikibazo cy'umwana? Nta baganga b'inzobere twahuye, nagiye ahantu bita Indera niho bamurebye mu mutwe, niho bambwiye ayo magambo yuko nyine byarangiye. Hari icyuma bamucishijemo? Yaciye mu cyuma cyo mu mutwe nyine bamushyizemo mu mutwe, niho yaciyemo honyine. Bakubwiye ko inama bakugiriye niyihe kuri we uko uzamufata n'icyo wamukorera? Inama bangire barambwiye ngo ngende ngo njye mwitaho ngo muhe ibyo akeneye byose, ngo ubundi ngo ntegereze Imana ngo niyo yabasha kugira icyo ikora. Nta n'izina ry'indwara bakubwiye arwaye? Oya, nta zina bigeze bambwira, gusa barambwiye ngo afite imitsi ngo iyobora amaraso ngo yahagaze. Okay, Imana ishimwe. Buriya abaduteze amatwi haba harimo abaganga b'inzobere bashobora gusobanukirwa ibirenze ibyo bakubwiye, wenda bashobora kuzagira undi murongo bashyiraho bakaba banatugira inama. Rero mama Sandrine, ubwo duheruka hano tuje gukora nawe ikiganiro cy'ubuvugizi bw'umwana w'Imana, ibihoro rugucamo twari twabonye uyu mwana, tubona nyine biragoye kubana nawe n'ubuzima muri kumwe, n'ubuzima ufite kubana nawe biragoye, nuko turaza. Ariko nyuma yaho rero ndizera ko abantu bagiye baza kugusura nk'uko wabivuze. Na n'uyu munsi rero mu bintu byatuzanye hari umuntu uri hanze ntabwo ari muri iki gihugu cy'u Rwanda, yaduhaye ubutumwa ngo tubukuzanire yifatikanije nawe. Buriya mubona hari abantu bakurikirana inkuru tuba twakoze akishyira mu mwanya w'uwo twakoranye inkuru, bigatuma bimukora ku mutima akagira icyo akora. Uyu munsi rero hari ubutumwa twakuzaniye bw'uwo muntu, turagira tubugushyikiriza, uraza gupfundura ubimenye
turaza no kugana nimero yo kandi muravugana ibintu bigende neza. Eh reka tuyigushyikirize. Murakoze, Imana ibahe umugisha kubwo kudutekerezaho mukaza kutureba. Ibi nabyo ni umugambi w'Imana, nabyo tubishimiye Imana kandi namwe turabashimiye. Uyu muntu nawe rero wadutekerejeho akatugirira impuhwe akifuza kugira icyo akora ku bwacu, tumusabiye umugisha ku Mana kandi nzi neza ko imirimo y'abera izibukwa nitugera imbere y'Imana ku munsi w'imperuka, ubwo tuzahura mu bwami ubwo Imana izapima imirimo y'abera. Uyu murimo Imana ntabwo izawibagirwa. Ubwo rero musabiye umugisha utagabanije kandi namwe mbasabiye umugisha kubwo kwitanga. Uba mwakoresheje amatike yanyu mukaza, Imana ibigisha kandi turabishimiye. Urakoze cyane. Nubwo bimeze bityo ariko turagira twibutse abantu ko urugamba kuri Mama Sandrina biragaragara ko rukiri rurerure, hakenewe byinshi. Ni nayo mpamvu tuba twazanye kamera, ni ukugira ngo twerekane byibuze ko nawe ubona hari uwagize icyo akora, nawe ugira ikindi wakora, kuko by'ukuri ni ugufatikanya kugira ngo ubuzima bw'umumama ufite abana bagera muri bane nimba atari muri batanu byibuze hagire ikintu gikoreka, hagire ubuzima buhinduka. Kandi ufite abana bakiri kwiga, ese bimeze bite? Ndetse ndatekereza uyu munsi hari abatangiye kwiga, wowe bimeze bite? Bazatangira kujya kwiga ejo nyine. Ni nk'uko kose ni ugusenga nk'uko Imana ikoze n'imirimo. Ubu ngubu ndagura n'ibikoresho bari bakeneye, hari n'abatari bafite inkweto n'abatari bafite iniforume, nyine ubu ngubu ndasigura. Mbega Uwiteka arakivuze. Uwiteka arakinguye, inkweto zirabonetse n'iniforume n'ibikoresho by'ibanze. Ni ukuri Imana ibahe umugisha. Imana iragukunda. Irankunda ndabizi, nzi ko izahindura n'amateka. Ubu buzima ndimo hari igihe buzahinduka, ni ukuri. Kandi n'ubugingo ndabufite yarabunyemereye, nabwo nijoro nzaritanga. Ni ibihamya by'uko nijoro uzarigera. Ufite abana bangahe biga bose? Ufite abana batatu biga, undi ntashakiye ishuri nawe azajya kwiga. None se Mama Sandri, abana batatu biga, undi ni mutoya, uyu nguyu ujya gushaka ubuzima gute? Uyu mwana umusiga he? Kubera ko nabwo namuheka ngo byemere, nyine musiga aryamye, ariko nkasiga mugaburiye icyo kunywa, mukarabije, nkamuryamisha neza, nkagenda nyine. Niba nabonye ikiraka cyo kumesa nkagenda nkamesa vuba, mba nzi ko namusize nyine nkagaruka. Ntabwo ajya arira, ni umunyamahoro, arira iyo ashonje. None se ubu cyane cyane ibibazo bikikubereye ingutu cyane ni ibihe muri iyi minsi? Nyine ibibazo uba ubona bihari ni cyane nko kwishyura inzu, yenda n'abana ku ishuri. Ibyo ni byo biba bigoye, kuko buriya ntiwakora ikiraka cyo kumesa, kesho ukora arayo kurya, aba arayo kurya adahagije. Nayo ntabwo aba ahagije, ariko nyine bitewe n'ubuzima umuntu aba arimo. Umuntu wese icyiciro arimo amenya ukuntu akitwaramo, akamenya n'ukuntu ajera nyine. Harya inzu nangahe buyishyura? ibihumbi 10, ubundi ni 15, ariko nyir'inzu hari igihe mwishyura 15, hakaba igihe mwishyura 10, biterwa nyine n'ukuntu aba yangiriye impuhwe. Mama Sandri, icyo nanakwifuriza ni uko wakimuka, Imana ikagutuza ahandi heza, kuko abadukurikiye nabo baba bahareba, ariko Imana ifite imbaraga nyinshi, yakoze ibingibi, izakora n'ibindi. Reka twizere ko abana bagiye gusubira kwiga kandi minerivara zabo zikaboneka. Ndagira rero mu gusoza, ugira ijambo wavuga ari abo ushimira, ndetse nimba ari cyo wakomezamo abantu, uze no gusengera abantu bagize umutima wo kugufasha. Njyewe ni ukuri ikintu navuga, nashimira nk'umumama, uretse Imana yajyaga imbwira nzaguha abantu bazakuvugira ngo aho utakwigerera nzahakugerera, ariko nkajya nibaza nk'iryo jambo Imana ivuze, nkumva ni ibintu bijimije, ariko
ubwo nyine ndashimira abantu bose bagize icyo bakora ku bwanjye. Imana ibahereze umugisha n'umubyeyi nyine wabazanye hano akabayobora akabageza hano akabaha nomero zanjye mukamamagara nawe musabiye umugisha. Imana nawe imugirire neza kandi namwe ndabashimiye ni ukuri kuba mwamvugiye nk'uyu muntu wo hanze akabaha ubutumwa mukabongezaho namwe Imana ibaha umugisha. Nyuma mwakoze icyo gukiranuka hari n'uwayohereza undi akayikoreshereza ariko mwebwe Imana ibaha umugisha kuko mwashohoje ubutumwa babatumye namwe Imana ibaha umugisha. Iki wabwira abantu bari mu bigeragezo? Abantu bari kugeragezwa nk'uko uri kubicamo wabahirihe humure ukadusengera ugasengera abandi? Icyo nababwira nababwira ngo nibagume bihangane barwane intambara nziza. Nasomye ijambo rirambwira ngo siko bizaba mu bategereza Imana nta muntu n'umwe uzakorwa n'isoni ngo keretse abava mu masezerano nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Nta mpamvu ikwiye gutuma umuntu ava mu isezerano Imana yamuhaye cyangwa ngo umuntu atakaze agakiza ngo nuko yahuye n'ibigeragezo. Oya, nibihangane kuko hari igihe Imana igutereza umusozi ariko ibizi ko uzawurangiza kandi burya Imana umuntu wese mu ikigeragezo Imana ibona ko azagishobora kucyihanganira. Nta muntu n'umwe Imana yakoreza umutwaro atashoboye. Ubwo rero bakomeze bihangane uko Imana yabanye nanjye nabisabana nabo. Urakoze cyane, turagushimiye. Reka noneho tuguhe umwanya ugire isengesho usenga. Mana yacu, Imana y'amahoro, Imana idukunda, Imana se w'umwami wacu Yesu, turagushimiye Kristo. Tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko uri Imana itajya ibura kuboneka mu byago no mu makuba. Nta wakubanjirije, nta n'uzaguheruka, nta n'umwe mu bakwiringiye uzigera ukorwa n'isoni, keretse umuntu uzava mu isezerano nta mpamvu uwo niwe uzakorwa n'isoni. Ariko nyemerera kugira ngo umugenzi wese ufite inzira zigana isi yone umwambike imbaraga umukomereze amaboko muri urugendo. Duhura n'intambara nyinshi, duhura n'amakuba, duhura n'ubukene, duhura n'indwara, duhura n'ibigeragezo bitandukanye, ariko n'unyemerere kugira ngo umuntu wese waba uri guca muri ibyo umwambike imbaraga kuko nituva muri iyi si hari ubundi buzima tuzabamo. Ntabwo iherezo rizarangirira hano ku isi, ahubwo hari ubundi buzima tuzabamo. Nunyemerere kugira ngo utwambike imbaraga, utwuzuze umwuka wera, udushoboze kubana nawe, udushoboze kugendana nawe. Nunyemerere kugira ngo bene data bageze muri uru rugo ubahereze umugisha utagabanije. Ubwo impande izabivuze nabo bazagere mu bwami bwawe kandi ntibazabure ku ngororano z'imirimo bakoze. Ngaho ubwo tugiye gutandukana nabo, wite kugendane nabo natwe, usigarane natwe, dutandukane ku bw'umubiri ariko ku bw'umwuka tujye tuguma duhurira imbere y'amaso yawe. Urakoze kuko uri Imana ibyumvise kandi Uwiteka twizeye neza ko hari ikindi gihe tuzahura tugushima. N'ubu turagushima ariko hari ikindi tuzahura nabwo tuvuga ubuhamya, tuvuga imirimo n'ibitangaza wakoze. Urakoze kuko uri Imana yumvise gusenga kwacu. Byose tubisabye twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen.